Suhuza buri muntu wese wakoze subscribe, turamushimira kabisa, ni inkunga ikomeye. Ewana buri muntu wese yakoze sub kabisa, Imana imuhe umugisha. Ewana gukora subscribe akamaro kayo ni ukuba uba umubaye umunyamuryango. Ewana buri kiganiro cyose cyajya gicaho ukaba ari uteye intambwe ya mbere kukibona. Uyu munsi turi kumwe n'umukobwa wanyu mwaza mumusaba muri benshi cyane, yaje ameze neza. Ewana arasa neza kabisa, ni mama cyangwa ubwiza, ari kwica nakomeretse, araseka neza, afite amaso meza, yisukishije neza, yambaye ipantaro nziza, yambaye agapira mo imbere, afite igisuko kiri fresh. Imeze bite? Ni fresh. Imeze neza nari? Meze neza. Uvuga neza mwana. Nakoze cyane. Barabikubwiye se? Ufite amaso meza. Meza? Murakoze. Duherukana ubushize mbona ufite isoni. Uracyafite isoni cyangwa mu muco nyarwanda ugomba kugira isoni? Nta mukobwa utagira isoni. Umukobwa wemera ko abakobwa bagomba kugira isoni cyangwa wemera ko abakobwa bagomba kutagira isoni? Oya, bagomba kugira isoni. Bagomba kugira isoni. Bakanirya. Kwirya? Mana yanjye. Wose nk'irya hotel. Ntabwo nabibasha. Kandi uri kubikora mwana? Ni gutya. Oya. Ako kwirya birakubera mwana? Nambereye. Wakunyereka unyweye inzoga? Ntabwo njya ngo inzoga rero. Ntabwo ujya unywa inzoga? Kuva wavuka ntabwo urasoma ku nzoga? Oya pe. Niduhura se? Ntaho tuzahura kuko ntazo nywa. Agufundura inzoga byo urabizi? Kuzifundura nabazifundura kandi ntazinywa. Ntabwo nabazifundura kandi ntazinywa. Sure. Abantu bazi kutubwira muri comment kutanywa inzoga. Abanzi rwose do mumbere abagabo. None bakakanya ubaye ugiye mu ijuru ugasanga ibyaha hano ku isi twemerewe kudakora, ugasanga mu ijuru biremewe. Ni ikihe cyaha wahita ukorayo? Ugahita uvuga ati iki ngiki yenda ku isi ntabwo nagikoze kubera kitemewe, uyu munsi akakanya ndagikoze. Ni ikihe cyaha wahita ukora? Icyaha nahita nkora ni ukubeshya. Ubu ntabwo ubeshya? Ese kubeshya ni icyaha? Kubeshya ni icyaha. Kandi habaho umunsi wo kwizihiza ko kubeshya? Oya, biriya ni ibintu biba biri aho ngaho byo kugira ngo abantu bijokingire nta. Kubeshya gute wowe yenda bimeze bite kutabeshya kwa yenda? Ni bya bindi byinshi bisanzwe cyangwa kujya muri relationship cyangwa mu iki? Ni byinshi nabeshya pe, nabeshya nk'umutipe ko dukundana. Ntawe urabeshya se ngo? Oya, nta n'umwe. Njyewe mbwiza ukuri. Nese uje wese uhita wakira? Uje wese? No, ukuri mvuga umutipe ashobora kuza ati rero gutya gutya nawukunze. Njyewe ubwanjye kubera yuko atari kunkura muri njyewe, ati ntabwo bishoboka. Ariko ndi uwumubeshya nahita mubwira ati nta kibazo dukundane kandi mind finish. Habe gute? Habe nta rukundo mufitiye nyine. Anese ubundi ni ngombwa ko abantu bose nyine, ariko hari umuntu azo nyine ukabona ko ari seriye basi. Ariko wowe muryanze kunza abakobwa mwe mukagigira sinzi impamvu. No, ntabwo aza ari seriye umuhungu. Akaza ari seriye rwose, ubona ibintu byose byujuje, ariko wowe ukabyanga. Biba byagenze gute? Ubwo buseriye se ubwirwa n'iki niba bufite? Ariko hari umuhungu uzi ukabona ari romantique. Si mukunda romantique se? Ukunda romantique, ariko wowe muri wo niba atari imara gukurura se urahatiriza hawo. Bigenda gute kugira ngo umuhungu agukurure? Agukurure? Sha biterwa Mana yanjye aho njye ni ibanga ryanjye aho ngaho. Shira waragukurura se cyangwa ni bya bindi? Yewe shira arankurura pe. Nese kuki mukunda gukunda abahungu babiri ukavuga ati yenda reka mbe mbacangacanga ejo, cyangwa ntawamenye ejo hashobora kuvamo umuntu? No, njye aho ngaho urumva haba hajemo kubeshya, hajemo abahungu babiri. Yego. Sure. Njye umwe ku giti cyanjye byaba mpagisha. Nese kubera icyo wumva utagira babiri cyangwa batatu? Ubwo umuntu agira imitima ingana. Twizere ko muri abo bantu bose se ejo hagiramo umuntu aje akadutungura. Wowe mu bantu bose ubona muri kumwe nta muntu ubona yadutungura? Mu bantu muri kumwe ngo nta muntu ubona yadutungura ejo akavuga ati mukubise save the date hariya? Wese kandi ari umwe. Mwana uri kubeshya mwana. No, ntabwo ari ukubeshya pe. Wemera ko telefone yawe yafatwa na sheri wawe? Yego. Yego. Wese ubona yafa wafatiye? We biterwa nyine n'uburyo amfatamo cyangwa se n'uburyo we ibi ni ibintu aba afite muri fone we ntakagombye kubona. Wese nta mabanga ugira? Njyewe akora igihe umukobwa namwe mama muzifite ariko mufite n'ama password ahandi hantu naza ama app tutanazi? No. Njyewe nta kintu shiri wanjye muhisha pe. Nta kintu na kimwe muhisha. None uri mwizerwa? Ndi umwizerwa. Njye ndizera, ahubwo senze niba ari ubugoryi niba ari iki, ariko ndizera. Umara nk'imyaka ingahe mu rukundo? Kuba ati cyahoze imyaka narayimaze niyo myinshi cyane nagize, ukavuga ati sinzi pe? Imyaka 5. Warayimaze? Yego. Muracyari kumwe se? Yego, niwe turi kumwe. Arabeshya. Seriously? Naho arabyumva. Ubutuma mugaye twamubaza? Cyane rwose. Ariko abakobwa mugira gutendeka cyane mwana, nawe urabizi.
gutendeka Mm? shama njye ntabwo ntendeka pe Mm. mind Sure. yanjye no Eh. nta n'ibyo nifuza kuzakora. Iyo wumvise umuntu bavuga ngo ubukene wumva iki? Ubukene Eh. ubukene ni kwa kundi nyine uba nta mafaranga ufite, ni Uh-huh. kwa kundi uba udafite amafaranga Eh. ukabona ikintu ariko utagifitiye ubushobozi, Ehe. ukavuga ati iki kintu nagakwiye kuba nkikora ariko nta bushobozi mfite. Mm. Yego. Nese wemera ko ubukene butuma yenda hari inshuti n'imwe utapfa kugira kubera uri umukene? Kubera uri umukene Mm. ya bibaho ariko nyine n'izo nshuti zawe nyine ntabwo aba ubwo ziba ari inshuti. Nese wemera ko umukene nyine hari ahantu agera ntahagarukire cyangwa ntiwumva ko umukene ahantu hose agomba kuhagera? Ntabwo ahagera ibyo byo biriho Eh. ariko nyine ngewe ku giti cyanjye mba numva atari byo. Sure. Umuntu wese nose niwe wigize ko uwo mukene. Ariko ubu baravuga ngo kuvuka yenda umuntu avuka akennye ariko nanone ngo gupfa ukennye naho ni ikindi kibazo. Wowe ubyumva gute? Gute wavuga ngo umuntu ngo avutse ari umukene ngo none apfa? Ese umuntu wese yifuza gupfa akennye nyine? Ntabwo buri wese abyifuza, nta n'umuntu wifuza gukena, buri wese aba yumva ko hari intambwe yagira iki yageraho, ariko se riba ari igeno. Barigena? Barigena. None se ushobora kuvuga ko ushobora no kubyuka wicaye ukazakina? Kubyuka wicaye? No. Nyine benshi bafite akazi ariko bataragera ku byo bashaka, ibyo bifuza. Good. None se nk'ubu ngubu example nkanjye, sibyo? Ndavuga ati ewana nk'akazi nkamazemo igihe runaka, ariko niyo gahunda yo kuvuga ati uyu mwaka wa 2025 urangiye, naravuze ati mu kwezi kwa kabiri narihaye gahunda ndavuga ati nzaba nakoze ikintu runaka, icyo kintu n'ibanga ryanjye, sibyo? Ariko ntabwo kugeza na n'ubu ntabwo ndagikora nyine, kandi nzayitangira ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri aribwo bizaba byakemutse. Ushaka kugura umugabo se? No, ntabwo ari umugabo. Ntiwagura umugabo se? Oya, ntabwo nakora umugabo. Kubera icyo utagura umugabo? Ntabwo nagura umugabo. Kubera iki se uba ufite? Uretse kugura umugabo ukamuzana n'ubundi akakugira inuze mu rugo. Guteze gutyo wumva? Abagabo bagira amahane. Ese bagira amahane gute? Abagabo se. Ese umuntu aritora akaza mu rugo agahita agira amahane nta hantu byaturutse? Oya, hari aho bituruka urumva, ariko nyine nk'ibyo bintu byo kuzana amahane n'ubundi mwabiganiraho bikarangira, ntimusohora amagambo yayo. Sinzi nyine n'ingo z'iki gihe ntihatari. Ese ubona uruhare rwinshi cyane ari ku bagabo cyangwa ari ku bagore? Oya, ku mpande zombi nta ruhande na rumwe najyaho. Nta ruhande na rumwe najyaho, ni impande zombi. Ubona biterwa n'iki cyane cyane? Ubona ari yenda baba batarakundanye cyangwa barihuse bimeze bite? No, ntabwo kuba ari ukudakundana, ahubwo nyine ni kwa kudahuza. Niba mvuze ati rero nkeneye ko dukora iki ngiki, umugabo akavuga ati oya nkeneye ko dukora iki, nyine ntimuhurize hamwe, ibyo byara ayo mahane. Kubyara abana benshi ariko nabyo ngo bibyara amahane. Amahane? Ufite nk'abana 8 ugataha ubona ari ibisazi ibiki n'ibiki ari ba. Abana 8 si muri iki kinyejana nta muntu ukifuza kubyara abana barenze. Kubera iki umugabo umushakanye avuga ati ngiye nshaka kuzabyara abana 10 bamuhakanira? Ntabwo namwemerera. Kubera iki? Akavuga ati ngiye sinzigera nkubona wagiye bajya byita gute? Kwifungisha muri wanabo. Ntabwo nabyemera njyewe rero. Wava muri urwo rugo ukagenda? Nagenda pe. Urabeshya. Nayamanika. None se byagutwara icyo ubabyaye? No. Nkambabyaye uzana kareka. Ufite ubushobozi bwo kubarera wenda? Ubwo bushobozi bwose nafite ntabwo nabyara abana ego ku 10. Nese 10 iwacu ko bababyaraga kera? So nepa ni kera nyine ni kera. Ariko ubu cyangwa abakobwa n'ibya indima muvuga ati ngiye ntabwo kitwemera kuvundi kurenza abana 3. Cyangwa ari cya kintu abakobwa bavuga ngo ngiye ngomba kubyara abana bake nkagumya kuri size ejo anytime umugabo yanasiga nkagumya nyiri kuri pose. No, ntabwo ari icyo ngicyo, buriya reka nkubwize ukuri, iyo ubyaye abana kumva nk'abantu ubasha kugira iki, kubamenyera. Ese umwana wanjye aziga gutya aziga. Ese reka nkubaze, ufite abo bana 10 sibyo? Bose urababyaye, nubwo ni umushurizo nta nubwo ushaka kubyara umwana ngo ni wenda mu myaka 12 wenda cyangwa 13. Imyaka 13? Imyaka 13 ukabyara abana 10 na yenda 10. Mwana we nahita mpfa. None reka nkubwire, kubyara abana bakeya ubasha kugira iki, kuba sevingira, sibyo? Ukaba wata umwana wanjye aziga neza, umwana azakura neza, nta huti nta wacuranwa nawe, sibyo? Umwana wawe ejo n'ejo bundi akagira aho yigeze. Ese wemera bano ba mama noneho kenshi babyara bakavuga ati umwana ntabwo yankorera ku ibere kugira ngo ritagwa, byo bivuga gute? Mana yanjye uwo mubyeyi ako bibaho? Bibaho ariko nyine ntabwo aba ari byiza pe, ubundi umwana agomba konka mpaka ageze igihe cyo gucuka. Ese wemera kuva kuri size?
kuva kuri size ibyo ntabwo biva kuri size ukaba koza umwana kugira ngo ibere ritagwa njya ego mbyumva kumarange oya ntabwo ibyo ngibyo ngiye mbyemera ugeze uyobyaho amafaranga umunsi umwe amafaranga narayayobeje byagenze bite amafaranga narayayobeje menshi pe ariko nyine nahise mpamagara kuri MTN ndababwira ati nyobeje amafaranga ya nayo noneho kumbi nyamara kuyohereza niba umuntu nawe yari ari standby atajya kubikura noneho kuri MTN bagiye kuyagaza basanga bamaje kuyabikura kumva noneho ndangije mpita mpamagara uwo muntu nayobejeho nawe ati rero bimeze burya yari n'umumama pe yari n'umumama nyine yari umukobwa nyine y'igitsina gore ntabwo nzi niba uko cyari ari umugore ndende nawe ati nyobeje amafaranga ya naya nkeneye kumfasha ukayanyoherereza ngo hoya